iki buriya abatekereza kuzajya mu gisirikare niki dukora abasirikare murakize icyo tubakora buriya abasirikare dufata urubyiruko nkamwe muvuye mu ngo zanyu muri aho ngaho mwiteteye muri aho gutyo tukabajyana dutangira gukora ikintu cyitwa kukudiformata diformata tukaguhanagura tukaguhanagura wari wabona telefone waguze washyizemo byose apps zose warangiza ukayishyira kuri factory setting iso ninde ati atubugari ye yaratubwiye ngo uyu mushinga ntabwo kuganirwaho inshuro eshatu avuga ngo mugiye guhangana na leta mugiye guhangana na leta ngo muzagera mu mategeko mutakiri hariye ndagushuhuje kandi ngo hayikaze uri kuri icano yanjye ya Jean Paul turayishimiye ni kuri uyu mugoroba wo ku itariki ya 13 kwezi kwa 9 mwaka 2022 no musi ndibuze kugarukaho kubera amateka yo mu karere k'ibiyaga bigari cyangwa Eastern Central Africa aho umukuru w'igihugu mushya wa Kenya yarahiriye kumugaragaro imbere y'abakuru b'igihugu bagera kuri 20 n'abandi bayobozi b'ubutegetsi hirya no hino ku isi cyangwa se n'intumwa z'ibindi bihugu kuyobora manda y'imyaka 5 nyuma yaho Perezida Uhuru Kenyatta yacyuye igihe amaze kuyobora imyaka 10 Nimukanya rero ndaza kandi kuvuga kuri Kangondo Kangondo ihangayikishije hafi buri wese urwanya akarengane ariko by'umwihariko abagakorerwaho bihangayikishije cyane abariho bagerageza kwimurwa muri kare ya gace badafite aho bajya badafite ingurane wakwibaza uti se niba koko hagomba kubaho ibyo bintu byo kugira ngo bimuke bavanwe hariye ese bazaryiki nibamara kwimuka nibamara kuva hariya bazaryiki niba nta namafaranga y'ingurane babahaye bazava hariya ntibazongera kwasubira nibari nuwahinze n'utushyimbo nibaruhinze tomate nyuma y'inzu nibaru warufite igitunguru nyuma y'inzu ntabwo azongera kuhakandagira ese iyo midugudu y'icyitegererezo bazayihingamo iyo midugudu y'icyitegererezo bazayigura mu iki kuki hashobora gufatwa gahunda yo kubasenyera ikitaraganya kandi badatekereje yenda ubuzima bazabaho nyuma yo kandi dufite ibimenyetso by'abatubwiye ko nubundi bamaze kugera hariya basanze baryama bagerekeranye ufite imiryango yenda abana barindwi aryamye n'abana bane mu cyumba cye kugeza ubwo bageze bagatangira kujya bitoborera bihangira uburyo bwo kubamo batobora ibikuta kugira ngo bagerageze gukwiramo byo nibyo bintu twifuza byo nibyo bintu twifuza cyangwa bifuza ko byabakorerwa ariko se hari ubyitayeho muri FPR ndaza rero kubumvisha amajwi iyo muturage wa Kangondo mwumve mu magambo ye ibyo abategetsi bavuze n'ubukana bafite bwo kubasenyera si ibyo gusa ariko inkuru nyamukuru kuri uyu munsi ni uburyo Kabarebe yahishuye ngo uburyo bamudeformase Kabarebe ubwo arabyivugira ati barandeformase njye mu gisirikare bankuyemo ubwenge bwa kimuntu bangira igihungetwe cyangwa se banyuza ubwonko bankoreye Iyozabwonko yabyivugiye mu magambo yavuga ati barakubazaga upati bakakubaza bati izina ryawe ninde ngo akavuga ubugari bakongera ati bishyimba kandi ibi byo nta nubwo byantangaza kubera ko Kabarebe we ahantu yenda bari baturutse ndashobora ko yaragiye afite inzara cyane ku buryo ari cyo kintu cya mbere ndahari yumvaga kimuri mu mutwe ubugari n'ibishyimbo ikibabaje gusa nuko n'igihe yavuye yo muri icyo gisirikare n'uyu munsi Iyozabwonko arisazanye ari umusaza ungana kuri akaba koko yaremeye kuba gushyira ubugari mu mutwe we gusa akaba ari cyo kintu kiri mu mutwe we gusa niho byivugira yaciye mu gisirikare yavuze ko ari byo bintu ariko kubita ku deformata donc muri make yabaye deformate ni nkuko yabyivugiraga baramudeformase noneho rero ntituzongere no kubaza n'impamvu ushaka
ubu common sense ku muntu wo ku rwego rwa general kayibura nuko ntabwo yafite ntakantu yasigaranyemo ka kimuntu baramudeformase mu mutwe we koko nkuko yabyivugiraga hasigaramo ubugari n'ibishyimbo yagize neza kuko hari abantu benshi bibazaga kavuga ariko ni gute umuntu nkuriya ku rwego rwa general ashobora kuba umumotsi igihe cyose kuva ari musirikare muto ya kugeza ashaje ariho yegeza retirement reka rero muramwiyumvira mu magambo ye bwite uko namaze kubabwira rero reka ngaruke mu nshamake y'ibyabaye cyangwa se byaranze uyu munsi ndahera ku irahira ry'umukuru w'igihugu mushya wa Kenya William Samoei Ruto wayoboreye kuyobora yakorahiriye kuyobora Kenya mu kiringo cy'imyaka cyangwa se kuri manda y'imyaka 5 mu bari bahari harimo n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda harimo n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Kagame waje kuza kureba uko bahererekanya ubasha twakwifuza ko yenda hariya yaba yahavanyemo isomo yaba yavanye isomo muri demokrasi y'ibindi bihugu kuko yarebye yabonye ko uwo bahererekanyije ubutegetsi bitandukanye n'iby'u Rwanda aracyahari ntabwo yapfuye cyangwa ngo afungwe iwacu bose barafunzwe abandi nitwa ni pasteur nako bizimungu uyu munsi udashobora no kujya kuri stade abandi ba president bateranye nigihe yagiye kurahira ntigeze amutumira ntabwo yigeze agaragara hari ntabwo abarwa nk'umukuru w'igihugu kuko ngo afite ubusembwa ngo yarafunzwe mufata urugero rw'uyu mu president Ruto wa haye icyubahiro respect uyu mukuru w'igihugu ucyuye igihe andi akabimukorera mu gihazi ko we yakoze endorsement cyangwa se yashyigikiye uriya mu president na kuriya mu candidat presidentiel wundi ari Kagame uwo ni nkaho mbese ari uwo gukubitwa ifuni kuko ni nkaho ari betrayal yaramugambaniye kandi noneho uwo yashyigikiye ntiyatsinze hatsinda uwatashyigikiye kandi uwo uwatashyigikiye umunsi niwe yahaye inkoni y'ubuyobozi nawe amwemerera kumwubaha cyangwa se anasaba n'abanyakenya bakumushimira kubyo yakoze ibyo rero nibyo wibaza impamvu nk'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ajya guhagara hariya azi neza ko hariya amaze imyaka 30 uhuru Kenya atagiye amaze imyaka 10 ariko afite n'icyo cyubahiro cy'umukuru w'igihugu uvucuye igihe yenda reka ne kuvuma ritararenga reka twizere ko azaba yenda azabyigiraho cyangwa yabivanyemo isomo reka mbonere hakanye ko gusubiza uwanyandikiye ahangaha kuri radio mbabare kuri channel yanjye nabivuze kuri radio iteme mu kanya ariko niba atabyumviye hari atazabyumvira hariya azabyumvira aha kuri icano ni Hakizimana wakoze commentaire kuri YouTube avuga ati oya n'urwango mufitiye Kagame yaba atari urwango mufitiye Kagame kuki ari we wenyine muhoza mu majwi buri gihe niwe mu president wenyine utinze ku butegetsi icyo navuga gusa nuko amaze imyaka myinshi ku butegetsi ariko ntabwo ari cyo dupfa nawe icyambere cyo n'uburyo ayimazeho icyakabiri n'uburyo abashaka kuharanira uriya mwanya bafata icyagatatu ndetse kinakomeye kuruta ibindi nuko twebwe business yacu turabanyarwanda yes twakwifuza ko isi yose igira amahoro igira umutekano ariko ntabwo uzumva tujya kuvuga uko muri Colombia abarebere bamaze abantu ntabwo tuzajya kuvuga uko yenda muri Yemen cyangwa se muri biriya bice bindi bya Syria n'ahandi ngo dusangireho tujya gushyira imbaraga ntabwo turi abactiviste biyose ariko igiduhangakishe cyane ni igihugu cyacu cy'u Rwanda ibyiwacu nibitungana yende tugashaka kurenga imbibi z'u Rwanda ibyo ntacyo byabitwaye ariko impamvu nuko
ni igihugu cyacu tugifiteho umurage dushaka ko cyagira cyatungana dushaka ko cyagira imiyoborere myiza dushaka ko buri munyarwanda wese akigiramo amahirwe angana ibyo rero ni bidahari kuri ubu kungoma ya Kagame nayo mpamvu tubyibandaho cyane ndetse nusubiza amaso inyuma uzasanga atari Kagame gusa ahubwo ari ingoma ya FPR ubutegetsi bwa FPR kangaruke kuri kangondo cyangwa se kangondo ya mbere ni ya kabiri bundi bakunze kwita muri banyaye banyarwanda banyarwanda kazi kangondo imaze imyaka ntabwo ari yejo bundi ndahera kuri analyse umuntu yakoze aravuga atari ko kuki kangondo ishajije abantu muri iki gihe umwami kazi Elizabeth wa kabiri amaze kwitaba imana kuki bishajije leta mu gihe amaso yose hanze urupfu rw'umwami kazi ati se nta sano bya bifitanye n'uburyo M23 cyangwa leta y'u Rwanda yihishe inyuma y'intambara ariho ibera muri Ukraine nawe agatangiza intambara muri Congo murabizi ko ibyo bintu dashobora kubitandukanya kuko akenshi niko bigenda mwibuke ko n'igihe cy'ambere bwe Kagame yateraga muri Congo hari intambara muri Israel mu bice cya Israel harimo intambara muri cya gice cya Palestine uyu wakoze irisesengura rero nawe si nshidikanya ko yaba koko yabafite rezo cyangwa se yabafite shingiro ariko turetse n'isesengura tugaruke kuri kangondo ubwayo harimo contradiction ubwabo barivugira haraho bavuga bati numvise interview kuri VOA Voice of America bavuga ko hari ikibazo cyuko imiturire yaho ishobora guteza danger abahaturiye izo mpuhwe zabihehe bamaze imyaka n'imyaniko nta system ya irrigation bafite cyangwa se uburyo bayobora iriya miyoboro y'amazi ntabwo batubwira statistics z'abantu bamaze gupfa kubera imiturire mibi ya hari ahantu ntibatubwira se ko hari ubumenyi bw'ikirere bafite bakaba bafite prediction y'ibizaba nkuko ushaka kumenya ukamenya ngo hurricane zazejo ariko iyo ibyo bavuga byo ntabwo bishingiye kuri science nuko gusa baduhisha icyo bashaka kureka twese turakize icyo bashaka ni buriya butaka baravuga ko Denis Karera ngo ari ufite ariwe mushoramari ushaka kuinvestisa hari ahantu Eske Deni afite ubwo bubasha afite capacity yo kwimura imiryango ingana kuriya cyangwa no uburyo bashaka umushumba kugira ngo yihishe inyuma y'icyo gikorwa ariko FPR ari kigenda rega ntanubwo ari leta ni FPR nubwo byitwa ko ari leta impamvu byitwa ko ari leta nuko ingaruka zabyo zose zagaruka kuri leta ariko ubundi ni FPR irimo kubikora kuburyo nabategetsi bandi barimo n'abadepute na bari abayobozi bo mu byashaka yaba yabagaho nka za PR atari zina gusa bagombye kuba bavuga bati iki kintu tuzakikorera uyu musaraba tuzawikorera kandi atari uwacu twese ariko ibyo ntibashobora kubikora ndagira ngo yenda ngaruke gato kuri aya magambo yavuzwe ko biriya bigiye kubaho ngo kubera ko bashobora gusenyirwa nako ku nibiza batuye mu manegeka bishobora kuba bya ubuzima bwa ugabandanje izo mpuhwe bakageraho bakibagirwa bakavuga bati ni bikorwa by'amajyambere bigiye kuhakorerwa ibyo bintu byose ni ugushaka couverture impamvu mbese bashaka gusenya hari ahantu ariko bakibagirwa ko nyine bavuze ko ari ukubera imiturire mibi barangiza bati ni bikorwa by'amajyambere ibyo byose rero nkuko muri gumva uyu muturage wa kangondo yabivugaga byose bifite itegeko ribirengera ndetse ntagiye kure reka mwumve uburyo bivuze kuri Jalas Jalas TV yo mu Rwanda YouTube channel ya Jalas aho yavugaga interview ye asobanura ibintu neza ko nakwimuka twebwe turemera kwimuka ariko mureke batubarire noneho duciririkanye cyangwa baduhe ingurane itari munsi y'igiciro cyayo erega isho no kwari munsi ariko kubera impamvu y'ibikorwa rusange ni ibihe ibyo ni bitaro se bagiye kubaka
na mashuri se ni kigo se kizakora yenda research ku bintu by'impamvu abanyarwanda bapfa bakenyutse. Ibyo bintu byose bagombye kubisobanura, noneho n'inteko ikabibizi, ibyo bikorwa igomba kubibizi, bikorwa by'amajyambere bigiye gukorwa hari bituma muhungabanya umudendezo w'abantu ibihumbi cyangwa se magana na magana. Reka tumwumve. Iki cyawe uyu mwanya urasaba iki aho abafite aho bahuriye n'iki kibazo cya Kangondo? Naka kanya hari ikiganiro kiri gutambuka ku bitangazamakuru bya leta kivuga kuri Kangondo. Noneho urasaba iki abantu bazumva iki kiganiro mu buryo bwawe, kuko iyo byakomeye umwe asamaye n'undi agasamaye, urasaba iki muri rusange? Nge ndasaba mu by'ukuri leta yacu ifite amategeko. Ari itegeko nshinga n'amategeko meza, n'andi mategeko ashamikiyeho nayo ni meza. Rero niba turi kwimurwa ku mpamvu z'inyungu rusange, ariko izo nyungu twajya kubona tukabona leta yitambitse hagati y'umuturage n'umushoramari, leta ikaduhisha umushoramari ikavugana n'umushoramari ku mutungo utari uwa leta, umutungo w'umuturage, umushoramari akishyura leta ntiyishyure umuturage, leta igashaka gukoresha igitugu n'agahato imbaraga z'umurengera ku mutungo w'umuturage, ndetse akaza n'amagambo akomeye yagiye yumvikana mu bayobozi, yaba umuvugizi wa guverinoma, yaba na meya na diya w'akarere ka Gasabo. Mu by'ukuri njye cyo nsaba, hari amategeko niyubahirizwe, kuko niba amategeko atubahirijwe ndagira ngo mbabwire ngo nta muturage cyangwa se njyewe ntabwo nteze kuva ku izima mu gihe cyose badashashe inzobe ngo twicare turebe ngo itegeko rivuga iki. Ese ubwo ni hasenywa hazakurikiraho iki ko byanze bikunze yashobora no kuzasenywa bitari byo bwo? Gusenya ni kimwe, kandi burya umutungo w'umuntu sibyo, n'ubuzima bwe. Oya, yego, nabyo ni ubuzima bwe, bitewe n'uko wabushatse, kuko uri wese afite uko yagiye ashaka umutungo. Ahubwo burya nyiri umutungo niwe nyiri ubutaka. Reka tuvuge ngo hatakwa nyiri gukozwemo. Mukanya uravuze ngo hari amagambo akakaye yagiye avugwa n'abayobozi mu bitandukanye, amwe muri yo ni ayahe wibuka? Mbo mu bayobozi bagiye batandukanye, ndabanza mujye ku magambo kaboneka yatubwiye turi muri sare y'umurenge wa Remera. Uwahoze ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu mu myaka yashize. Yego. Yababwiye ngo iki? Ibubwe yaratubwiye ngo uyu mushinga ntabwo uganirwaho. Iki kibazo cya Kangondo twakinyijije mu nzira ya politike. Turamubwira ngo rero nyakubaha, niyo mwakinyije mu nzira ya politike, twebwe tugiye kunyura mu nzira y'amategeko. Ahita azamura amarangamutima n'umujinya mwinshi, atunga urutoki ubwo yariciye atureba, atunga urutoki inshuro eshatu avuga ngo mugiye guhangana na leta ngo muzagera mu mategeko mutakiri hariya. Iryo jambo umuntu yahise yibaza, leta ni iki? Niba twari tumenyereye ko leta ari abaturage, uyu uwa kabiri wumvise umuvugizi wa guverinoma ejo bundi, hari byinshi kereka nicye nkagenda ntondeka, ariko reka mvuge iby'ejo bundi. Ari mukuru arinda ejo bundi yaravuze ngo kuri TV One ngo hari igihe leta yirengagiza amategeko bigakoresha irenganyobora. Ngo tugiye kubasenyera, ngo tugiye guhasenya ngo ku ngufu, ngo niba batabikoze mu ineza ngo tuzabikora ku ngufu. Ntukibaza niba umuyobozi umuvugizi. Ikintu kiri fascinating cyangwa se kitangaje ariko mu buryo bwiza, ni uburyo uyu muturage asobanura ibintu kuruta bariya bavugizi ba guverinoma, abanyamategeko, abategetsi, ariko asukise kubera ko barya iminwa, kubera ko barimo barimanganya. Nta yindi mpamvu, bararimanganya, ntabwo bafite uburyo bashobora gushyira ibintu hamwe, ibitekerezo hamwe, kuko bazi ko nabo bari ni ikinyoma byoga barabeshye. Nta kuntu rero ushobora kuvuga ibintu biri coordinated kandi ubeshye. Ntibazi
icyo bagamije icyarecyo ni bikorwa by'amajyambere no kubera imiturire se nibajyeho bazaba hehe banyarwanda banyarwanda kazi mureke duhagurukire hamwe twese twamagane ibi bintu bya kangondo muturage namwumvise avuga ati ari amafoto bajya berekana ko ari ahantu habi cyane ni foto yafatiwe mu kirere na drone cyangwa helicopter ntabwo ariko hasa uhafatiye amafoto hafi biragaragaza ko ari amafoto berekana ari ugushaka gusa ku justify ibyo bintu ariko amafoto bwayo nyayo yesa ari nk'amazu adasa nandi ariko ntabwo kumukena ari cyaha mu mutungo we ni wa muhibingana no mutungo ajye gushaka handi ariko atari kumwangaza vehariya mu mwime nayo mafaranga ni murangiza inzara imwice bajye birirwa bajya gutonda hariya ku karere mubayore mubajyani wa mubita inzererezi ayo niyo maherezo abana mubashyire mu muhanda mubavanye mu nzu ni murangiza mubite ko ari inzererezi ari mwege mwakreye iyo situation mwamagana ibi bintu abaturage bashoboye kwishyira hamwe kuko ntibagende bakaguma hariya kugeza ubwo icyo kibazo cyabo kizigwaho na leta muri rusange pana kwihereranwa nari ya mabandi cyangwa se ma representative baba ya mabandi nari maze kubwira mukanya Kabarebe James mwamwiyumviye tugitangira uburyo nawe yivugira ko ari deformate impamvu mvuga ko ari deformate ntabwo yivuze mwizina ariko murabize mwese ko no musirikare yaciye muri formation militaire ntabwo ari general utari w'igisirikare ni general w'igisirikare kandi wakoze formation biriya rero nta kintu bataguhishuriye ni ukuvuga ngo imitekerereze ikwiriye umunyarwanda ntabwo bayishaka barashaka abantu mu mutwe ubwonko bwabo butagitekereza igisirikare ntabwo kigamije gushyira kudeformata abantu nkuko arimo kubivuga ni profession no kuvuga ngo umwuga uwo ari we wese niba uri umu nurse niba uri umu doctor niba uri umu engineer niba uri umubahaji cyangwa se ikintu cyitwa profession ntabwo akazi kose buriya cyitwa profession ariko hari profession aho bavuga ko ari iyo bavuze ko ari profession yesi igisirikare kizamo abo bandi abari muse n'abandi nk'abo ngabo baba bari ibintu baba barigiye icyo baba barigiye kandi ukanagikora si ukukigira gusa ibyo rero we arashaka kuvuga ko ngo kubera ko batekereza cyangwa se ari abasirikare bakora imirimo itandukanye avuge ko nta bintu by'imitekerereze mizima iba irimo ku buryo abantu ngo batamenye n'amazina yabo gusa mu byo yanyeretse binyeretse impamvu yitandukanya n'ubwenge impamvu ubwonko bwe yabushyize mu gifu ari formate koko nk'uko yabivuze kuko abantu benshi bari bazaga kavuga ati ni gute general wa wundi w'intangarugero wagombye kuba urubyiruko rumuheraho rukavuga ati nange ndashaka kuzaba nka kanaka ariko ntibashobora kubivuga kubera ko nyine uburyo yiyerekana muri urwo rubyiruko ntabwo ari role model kuko nta mwana w'urubyiruko wakwifuza gukura abumumotsi kuba ariko kazi ke kuba ari umuntu nyine wiyemerera ko nawe mu mutwe we nta kigenda harimo ubugari gusa n'ibishyimbo aribyo byari mu mutwe we nta kindi ese iyo ugiye imbere y'abantu ushaka gukangurira kujya mu gisirikare ukababwira uti ujya hariya uvayo nta kindi kintu gitekereza abazi ko afite mikro arabizi ko afite icyuma ndangururamajwi azi ko akurikiwe n'isi cyangwa za YouTube na televiziyo nyarwanda arabwira u Rwanda rwose n'abandi bari hanze dore natwe tubyumva turaha ko iyo ugiye mu gisirikare ubu ugiye kwamburwa ubwenge ninde ubishaka ibyo bintu abantu bashaka kuguma bafite ubwenge batekereza bakora decision zishingiye kuri ku bwenge kuri assessment
pane ubugari pane myumbati mu mutwe cyangwa ngo igishyimbo ubu rero ngo abagiye kwentertaining abantu no bigaragaza ko kuwuriwe bigaragaza uwuriwe kuko n'uyu munsi wambaye general four star general kuvuga uti mu mutwe wanjye nibyo bankuyemo ntimukanyibazeho nibyo bankoreye ngiye mu gisirikare tekanangire mbashimire rero abo twabanye muri iki kiganiro ariko ayo magambo nongere nyabibutse Kabarebe yavuze mbere yuko mbasezeraho abariyo yenda mbasigira iki buriya abatekereza kuzajya mu gisirikare niki dukora abasirikare murakize icyo tubakora buriya abasirikare dufata urubyiruko nkamwe muvuye mu ngo zanyu muri aho ngaho mwiteteye muri aho gutyo tukabajyana muri centre za training ibyitwa training school mu Rwanda dufite gabiro dufite nasho dufite gakuyambura iyo myenda ukambaririye bambaye dutangira kugukora ikintu cyitwa kukudiformata turakudiformata tukaguhanagura wari wabona telefone waguze washyizemo byose apps zose warangiza ukayishyira kuri factory setting kuburyo ikintu cyose niko tumukora buriye turamuformata kuburyo mu mezi abiri ya mbere ya training ushobora kumubaza uti so ninde uti so ninde ati ubugali uti witwa nde ati gishyimbo kuko Yesu Kristo
yavuze byabati Yerusalemu wisha abahanuzi utera amabuye abagutumweho nzagezayo kukuburikira mu mababa nuko igihe kirageze ubwo mutazongera kumbona ukundi kugeza ubwo muzavuga muti hayiruje mu izina ry'Uwiteka Ja Rastafari Urubanza rwanjye ndarugushinze.